ibyo bibiliya byanga kubi nta muntu wakwitwaza bibiliya ngo suzugura ubuyobozi wapi dukorera ku mugaragaro ntabwo dukorera mu bwihisho rwose nkuko nabibabwiye nibiganiro dutanga kuri radio tubikora rwose byeruye rwose nta zindi nyungu nta bya 10 n'amaturo dutangisha mbese nta zindi nyungu twebwe rwose ni ubutumwa bwiza twivugira gusa cyumweru tarikenye z'ukwezi kwa kane umunsi abakristo hirya no hino ku isi bizihiza umunsi mukuru wa Pasika urusengero ruri mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali rwafatiyemo abantu basengaga batubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID aho abantu bagera kuri 50 bafashwe bari mu kumba gato ya kurusengero uruzwi nk'umutima wa Kristo umupasteur uyobora urusengero yemera yuko bakoze amakosa ndetse akavuga yuko ibyabaye nabo byababwiririye bitewe n'uyu munsi mukuru wa Pasika aho haje abantu benshi bakabura nabo uko babyitwaramo uyu mupasteur ariko yemera yuko insengero kimwe n'amanyamadini batandukanye bagomba kubahiriza amabwiriza ya leta yashyizweho kwirinda icyorezo cya coronavirus akanavuga yuko ndetse ibibaye bikwiye kubera abandi somo haba abanyarwanda muri rusange ndetse n'abanyamadini by'umwihariko urakoze cyane ngiye nitwa Ngaramba Albert abandi pasteur w'iri torero rizwi ku izina rya Clairvoyance Heart of Christ Church mu kinyarwanda ni itorero ryitwa umutima wa Kristo rihereye hano mu nyubako ya Ndamage muri etaje ya kabiri umuryango wa kabiri bo uko nitwafashwe rero twari mu materaniro nk'uko mubizi uyu ni umunsi wa Pasika bo ubundi tuzi gahunda dusanganywe aha ngaha ntabwo tujya turenza rwose umubare w'abantu 30 bo ariko none kuri Pasika nagiye kubona mbona abantu barisutse haze naho baturutse bo kandi ibira mambo nuko baziye rimwe n'abayobozi nyine b'inzego zibanze ndetse na polisi bo muri make nicyo kintu kiduhurije ahangaha namwe nk'abanyamakuru bikaba bigaragara yuko amateraniro yacu asa naho arengeje umubare w'abantu akaba atari byiza muri ibi bihe nyine bya corona abantu barimo gufatwa basenga ku bwinshi barenze kuri aya mabwiriza yo kwirinda korona abantu bashobora gutekereza ko mu myumvire ya bamwe mu bemera imana bashobora kuba batarimo kwemera iki cyorezo cyangwa n'ubukana bwacyo ukurikije uko abantu barimo kubivuga ubwo se umuntu yagihakana ashingiye kuki kuko yapimye abantu se agasanga ntayo bafite bo abahakana babaho n'umwe ibi byacu n'umwibyacu byiyoboka amana ntabwo ariko abantu bose bemera kimwe hari n'abahakana rwose ku Imana itabaho rero n'abahakana ko korona itabaho ntabwo babura naho ko muri gusenga no kuri Pasika birumvikana yego ukabona polisi n'itangazamakuru birinjiye yego sitabitanye bisohoye ibihe bya nyuma oya byo nibisanzwe twebwe tuzi gahunda za leta kandi turazubahiriza tuzi inzego zitandukanye kuko natwe ubwacu turi urwego urumva rero nta mpamvu yo kuvuga ngo nta mpamvu yo kuvuga ngo ni ibihe bya nyuma kuko ibihe bya nyuma byo tubirimo kandi byatangiye kera ntabwo cyari cyo kibazo ahubwo iki kintu cyo kuvuga ngo hari abapfobya korona cyangwa se abatayemera mu by'ukuri twebwe ntabwo turimo ntiturimo umubare w'abantu batayemera kandi n'amabwiriza ya leta yose turayemera ese ubundi ubwo ntibigoye kubwira umukristo ngo nasubire inyuma umubare wuzuye biragoye ariko si cyane kuko nk'uko mubibona aha ngaha hari ukuntu urabona iyi koridoro ukuntu ingana hari n'igihe rwose twafata gahunda yo kubashyirira intebe hanze nko muri koridoro nk'uku nguku ariko nyine twubahiriza intera n'amabwiriza mbese ajyanye na COVID ibyo rwose turabizi kandi turabikora uyu mupasiteri yemera yuko
ibyo bakoze ari amakosa ariko kandi akavuga yuko urusengero rwe rukora mu buryo bwemewe n'amategeko kuko ngo atanga ibiganiro kuri radio hirya no hino akabwira abantu aho urusengero rwe ruherereye mu nyubako yo kwandamage mu mujyi wa Kigali bityo ngo ntabwo yaharangira abantu kandi aziko akora mu buryo butemewe n'amategeko icyakora avuga yuko uburyo babwiriza mu butumwa bwihariye cyane yuko ngo bataka icyacumi n'amaturo ahubwo ngo barahura bakaganira kungurana ibitekerezo ku ijambo ry'Imana nta by'ubuyobozi cyangwa se ibindi bijyanye no kugira imitungo baka abakristo avuga yuko kandi Bibiliya nayo ubwayo ishimangira yuko itorero kimwe n'abanyamadini bagomba kubahiriza gahunda zashyizweho n'ubuyobozi kuko ngo ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana ntabwo twe dukorera mu bwihisho dutanga n'ibiganiro kuri radio buri wa gatandatu saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kuri Hot FM kwa gatandatu no ku cyumweru kuva saa kumi n'ebyiri kugeza saa mbiri dutanga ibiganiro kandi ntidushobora kurangiza gutanga ikiganiro tutaranze naho duteranira kimwe mu biranga insengero zemewe harimo na kandagira ukarabe yego bacoba bagakaraba mbere yo kujya mu nsengero irahari rwose mwiciye hano irahari hano kabisa kandagira ukarabe irahari hano nawe bari aha ngaha nyine ku muryango aho twinjirira rega twebwe urabona twebwe ku cyumweru ubundi hano abenshi bahakorera n'abafite ama office abakora n'amabiro ari aha ngaha iyo rero twakoze twebwe nk'itorero usanga kenshi ari nkatwe twenyine usanga ari nkatwe twenyine turi gukorera wenda cyangwa ari ikinyamakuru igihe hejuru ariko ubundi usanga kenshi ari twe twenyine turi aha abakristo bawe ntabwo bashobora kuba gutekereza ko ari wowe wabagushye muri iki cyaha cyo guteranya Pasteur abakristo banjye barabizi bazi ko twubahiriza gahunda za leta nta mukristo uyobewe gahunda zacu aha ngaha ni ukuri keretse aje nk'umushyitsi nk'uko nabibonye hano ni ukuri harimo abashyitsi benshi hano ntanaziye kuko ari pasika urumva kubera ko ari pasika kandi abantu bakaba bumva nyine nk'ikiganiro dutanga kuri radiyo kwiyemporoviza bakaza kabisa hari n'abo twakaneye n'ubu nabereka mesaje hari abashatse kuzenda ahubwo ntoya umubare w'abantu wuzuye nta mpamvu yo kuza mesaje ndazifite hano kuba uyu munsi ufashwe biratangira iyo somo haba ku bakristo bawe no ku bandi banyamatorero rwose babyumve n'abanyarwanda bose aho baherereye iki kintu bacyumve nta kugenda umuntu yica gahunda na bibiliya irabitubuza kugenda wica gahunda ntabwo ari byo tuzi ubuyobozi bw'igihugu tuzi n'inzego natwe ubwacu nk'uko nabivuze turi urwego ntabwo ndi kuvuga nk'umuntu gusa ndi kuvuga nk'umuntu uhagarariye iri torero ry'umutima wa kristo Pastor ikibazo cya nyuma tukubaza yego twumvise ibintu bizi amabwiriza urayazi ko bitemewe ibi bintu wabikoreye iki ko babikoze nkana kandi ubizi ntabwo nabikoze nkana ariko kandi nshobora no kuvuga ngo amakosa ndayemera kubera ko ndi umuyobozi sibyo umuyobozi ndabyemera nk'umuyobozi kabisa ariko kandi nk'uko nabibabwiye uyu munsi ni umunsi udasanzwe twatunguwe natwe kubona abantu batugana ni ukuri byatugoye kuko baje n'ubundi inzego ziri hano urumva inzego ziri hano rwose niho twashaka gusubiza inyuma polisi yavuga toya nasubire nagende urumva bishobora kurangira abakristo bawe bose nawe urimo muri muri stade kuri pasika mukayirirwamo ndetse mukanayirara nta kibazo rwose urumva twebwe turi munsi y'ubuyobozi turemera neza ko hari ubuyobozi bw'igihugu kandi icyo bwagenda cyose ngewe ndahanga kugira ngo nsobanure ibyanjye bindebe ibisigaye sijye wifatira ibyemezo hari inzego zifata ibyemezo rwose hanyuma ndagira ngo tuze kubaza wowe ukurikije ubutumwa bumaze iminsi butanga ntabwo ibyo abantu bambere bafata basenga bari kuri aya mabwiriza cyane cyane muri iki cyumweru twabonye benshi yego ko nawe uri umuyobozi w'itorero yego uganira na bagenzi bawe ikibazo kiri hehe aho izi ngamba mubona mwebwe ahari mufite nk'icyifuzo cyo kuko hari ababona harimo ubundi butumwa bwinshi mu namwe imibare y'abemerewe kuza gusenga yongere kuko na polisi iravuga ko imbabazi musaba rimwe na rimwe harimo uburyarya kuko bafata uyu munsi ejo
bo ikibazo sano utacyumvise neza sinzi niba wakivuga mu ijambo rimwe cyangwa amagambo abiri kugira ngo nyumve neza ndavuga ngo eh cyane cyane abanyamaturo abanyamadini muri iki cyumweru mufashwe muri benshi dufashwe turi benshi yego abasengera mu ngo abasengera hehe ariko mwese cyo muhurizaho uko ngo amabwiriza muyaza eh nuko ngo ni ibintu byose mu byembe ehe polisi ikavuga ati bano bantu baratujyana eh bo simbizi byemera bakaba babirenga simbizi genda vuga ku giti cyanjye rwose giye nta nubwo nemera uruvunge cyangwa se gushyirwa hamwe n'abanyamatorero n'amadini atandukanye ko twebwe dufite imyemerere yacu dufite ikintu dukora dukorera ku mugaragaro ntabwo dukorera mu bwihisho rwose nkuko nabibabwiye nibiganire dutanga kuri radio tubikora rwose byeruye rwose nta zindi nyungu nta bya 10 n'amaturo dutangisha mbese nta zindi nyungu twebwe rwose n'ubutumwa bwiza twivugira gusa ntabwo batura hano reka da nta bya 10 n'amaturo bibaha ngaha twe twivugira ubutumwa bwiza gusa nkuko tubuvuga kuri radio abo bantu babumvise ubutumwa bwiza bakaza nko gusobanuza unarebye n'amateraniro yacu ahangaha ntabwo hari za gahunda zo kuvuga ngo uyu ngungu niwe muyobozi ngo niwe ugomba kubwiriza cyangwa se ngo hari ngo kanaka niwe ugomba kubwiriza abandi bose bacecetse hano dusangira ijambo ufite ikibazo akakibaza usobanuza wunganira nuko amateraniro yacu none mwitangaza makuru nagi gitangaza mu bindi nandi matorero yigeze banafunze nandi matorero yigeze banafunze afungiye kubera kudakurikiza amabwiriza simbizi ibyo ni ukuri simbizi Jeho ni bogo ambere, none se harandi nterani rero tsanga. Nari nkubashije none mwigisha. Ibi bintu bibiri bivuga biki? Ibihe. Ibyo kutubagiriza amabwiriza no kutohare. Ibyo bibiri byanga kubi. Yego. Bibiri byanga kubi kuko no mu rwandiko Paulo yandikiye abiroma. Yego yego. Igice cya 13. Yego. Hagaragaza neza yuko dukuriye kubaha ubuyobozi kuko nta buyobozi na bumwe. Bubaho butashyizweho n'Imana. Rero niba twubaha Imana, twubaha n'ubuyobozi, n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye. Icyo rwose nta muntu wakwitwaza Bibiliya ngo suzugure ubuyobozi wapi. Yeah.